naramubwiye ntumva rero namubwiye ibyo bintu ntabyo nzako ndamuhakanira ndatsemba araguma aringinga arahenda aratereta toto araraka toto uramakana ibintu byawe byose wagiye urya inyama zanjye ngo yarabinkuriye ati umuceri uko uramakana aba ngumva amuruto kigurya ngo cyadupinga ngo buzakena guforomye yaterese wa mufungo wancumbikiye ngo azampe ibinini mu biryo bya feneringa byagira ngo byinjiramo kuko ari n'akagabo nzi karagakuraje kaje kuzabiha umwana wafunzwe uwo munsi avuga ngo bino buryo tumwe ngo tugire morale ngo twere kwiheba umwana ari warasinzira yicura rwahanye inkoyoyo zo babwira inzu ngo yimuke kimuka ibi bibaye ngombwa ko yimuka nayibwira yanimuka ngayibwire iyanjye yimukira iki sinibuka ku munsi wa mufungwa araza ahagarara aho urumva we ahagaze igituza cye cyari kiringaniye nanjye ndyamye kuri kakano ko hagati aranganiza ariko akajya nk'utuntu tudasanzwe uburyo ncokoza ku mubiri nkora ahantu hatari ngombwa ambwira ati toto urabizi ko ngukunda ambwira utugambo twinshi twiza nk'utw'umuntu uteretse umukobwa tw'urukundo rwose twese tw'urukundo ati urabona ko nta kintu ujya ubura nta kintu nagukorera ati none nagira ngo buriya nanjye rwose nagira ngo umbere umugore nanditse ko wari uzi ibintu byo guterekera bari warabimenyeho wenda nabavuga kuti cyangwa bari guterekera kandi batari kuvuga amagambo yo guterekera tatashoza nami nkomeza Yesu ndinda uhindurwa n'ibihe. Reka dutangire ikiganiro cyacu dusuhuza abadukurikiye bose aho baherereye. Iyi ni Ziraziritse TV ndetse n'icyumba cy'ibitekerezo TV mukurikiye muri uyu mwanya, ariko ntabwo tujya duhwema kubabwira ko hari na channel yitwa Emma Talks. Iyo ngiyo ikaba ari channel yigisha ibintu byo gucuranga, kandi abantu benshi bakunze kubyiga bakabimenya kubera amasomo meza cyane atambuka kuri Emma Talks. Ngira ngo murabizi ko umuziki muri minsi urimo gutanga ikintu cyitwa amafaranga meza cyane. Rero turabasuhuje kandi reka nanabashimira rwose kubera ko mujya muri comment mukatwandikira mukatubwira ibyo mwifuza, mukanatubwira to twagiye dutana ndetse naho Ziraziritse agera gutya kambeshya naho mujya ntabwo njya mbeshya Manuel ari kumbeshya cyangwa se naho mukritika nanjye ndabyemera mukavuga amatari ko umunyamakuru ndarakijijwe ko twumva avuga nk'umuntu udakijijwe. Wasubiza ngo ikize? Nge nsubiza ko nyijijwe cyane kurenza n'ibikenewe. Reka ta cyane ukijijwe kurenza ibikenewe wageze ku musaraba warenze umusaraba. Ntago ari wundi wawurenze. Warawurenze niba ukijijwe kurenza ibikenewe warawurenze. Icyabiteye cyane ni ibinyoma nsigaye mbona mu madini, nibyo byanteye kuvuga ko ibintu bavuga mbamba n'ababeshyera Imana yose nyakanira hari iranakora, yewe turanavugana inkorana n'ibintu byiza, ariko ibyo muri amadini bayivugaho baba bayibeshyera. Ariko umwuka wera niwo bigisha abantu babo. Niyo barabigi abandi ucira imanza rero ngo babivuga nabi. Abo mu idini rero yongezeyo. Hano idirise na mwuka wera wabo. Bambwira ibintu najye kurira muri Bibiliya ngasanga ibyo bavuze ntabwo bigendana. Aho rero reka duhita twebwe twikomereza. Uyu ni umwanya tugiye kuganira, ariko ntabwo turi buze kujya muri Bibiliya cyane kubera ko uyu nundi mwanya noneho ugendanye n'ibintu by'ubuhamya. Ariko nanone reka mbanze mbibutse ko ubuhamya buba burimo gutangwa hano aba ari ubuhamya bwo kugira ngo umuntu ababwire aho Imana yamukuye, ababwire imbaraga z'Imana, ababwire n'iby'Imana yamukoreye naho yamukuye, kugira ngo namwe murusheho gukomeza kumva imbaraga z'Imana. Ariko ibisinye mbisobanura reka ahubwo mpite nakira Ziraziritse, ariko nanone musuhuza we yambwiye ko atari ngombwa kumusuhuza ngo abameze neza buri gihe cyose. Ubwo rero niba ameze neza ariko rero hese kumera neza bakutansuhuza ndagusuhuje none ndakwikirije ariko ngusuhuje kubera ko bintegetse, ariko ngo kabyara ntacyo ndakwikirije kandi urakoze kunsuhuza. Nta gahunda nafite yo gusuhuza, nafite gahunda yo kuguha umwanya gusa wowe, hanyuma byose ndabyakira. Okay, urakoze. Hanyuma rero ndagira ngo ufashe abadukurikiye utangire wowe mbere yuko uduha ubuhamya, utangire utubwira niye mpamvu wahisemo kujya utanga ubuhamya. Abantu batabyumva bakagira ngo wenda burimo kwivuga gusa, uri kugira gute, intego yawe ni yihe yo gutanga ubuhamya? Imwe gusa ikomeye no kugira ngo badukurikire bamenye ko Imana igikora, Imana itanga agakiza, abameze nk'uko nari imeze bizire ko ari imbaraga zahabakura, kuko nifuza ko bahava. Banyumva neza? Ndakumva. Kandi byose ibintu byemewe n'ijambo ry'Imana, byemewe na Bibiliya, gutanga ubuhamya. Deshko nk'uko watangiye bivuga ubuhamya bundi bugirwa n'ibice bitatu. Yego.
uko wari umeze, uko wahindutse, uko umeze ubu. Yego. Kubera ko dukoresha iminota mike ari ibintu byamara igihe, turabivuga tukazakomeza. Intego icyatumye ntangomye wacyumvise ni ukugira ngo mbwire abantu ko imbaraga z'Imana zigikora, Kristo agikora, kandi ndushaho kubwira abameze nk'uko nari meze ko imbaraga z'Imana zari zahabakuza. Mbese ubonye bwanjye ni ukubwiriza, ni ukwigisha, ni ivugabutumwa. Hanyuma ngira ngo turakomeje. Ubwo nyine twatadukomeza kubera ko ubushize twari twaganiriye, ubwo tunabwira abantu basubira inyuma bajye kureba bareba aho twacumbikiye. Yego. Aha rero twari twavuze ko tuzakomerezaho ku kindi gice kindi, niyo mpamvu uyu munsi twagarutse kugira ngo noneho ukomeze. Ariko ntabwo ndavuga ntabwiye abadukurikiye bwa mbere amagambo nubatseho antera kuvuga ibi ngibi mu ijambo ry'Imana. Ndasoma gusa mpitendekera urwandiko rwa mbere Paulo n'ikiye Timoteyo igice cya mbere umurongo wa 12 kugera ko hariya hafi haravuga ngo ndashimira Kristo Yesu umwami wacu wambashishije yuko yatekereje ko ngo kwizerwa akangabira umurimo we, nubwo nabanje kumutukanyi n'urenganya n'umunyarugomo, uziko ngiye mvamo n'umujura n'ibindi, ariko narababariwe uko nabikoze mu bujiji ntarizera. Kazagira abandi banabi nibyo nakoze mu bujiji, kandi ubu narajijutse ntarizera. Kandi ubuntu bw'umwami wacu bwarushijeho kunsagirizwa bufatanije no kwizera n'urukundo birirwa muri Kristo Yesu. Iri jambo ni ryo kwizerwa rikwimiriye kwemerwa rwose, yuko Kristo Yesu yazanywe no gukiza abanyabyaha, muri bo ni njyewe imbere. Esaho sinabandi kubwira uwabo wa kabiri cyane, muri bo ni njyewe imbere. Ndavuga ibyanjye by'abandi simbizi, ariko birashoboka ko kubica no icyumba cy'ibitekerezo na Ziraziritse TV birashoboka ko twabonamo n'uwabo wa kabiri. Yego. Mu bo Kristo yaje gukiza. Dukomeze rero. Bushe twacumbikiye, ngira ngo nibutse ngaruka inyuma gato nyine twibutsa abantu twacusubitse maze kuvuga uburyo nakoze ibibi kuruta ibyo nakoze mfunzwe ngeze muri gereza. None asomye ijambo rivuga ngo nubwo wasekurisha umupfapfa umuhini nk'ingano, haranumvise wakoresheje iryo jambo mu kindi kiganiro cyawe wenyine, nawe ni byiza ngo ubupfu bwe ntibwamushiramo. Nafunzwe nzira kwiba, ariko ngeze muri gereza aba ari bwo niba kugeza ubwo nibye na gereza. Ariko kako kantu bakumva, ndakumva cyane. Ndakumva ariko biganzire nanjye nabikoze ngiye ngo n'abantu bwo bamye barabwumvishe, abatarabwumvishe bajye kuri izo. Ibaza umuntu uwafunzwe azira kwiba, akiba na gereza afungiwemo. Hanyuma rero navuze uburyo naje guteretwa n'umunyururu twari dufunganwe, najyaga ninjiriza urumogi. Narabisobanuye vuga hose nagiye nduhisha mbivuga neza. Twasoje ngeze ku kantu umunyururu yashatse kunyinjiza mu butinganyi. Naho twasoreje. Yego. Manwe naho ngaho rwose nakoze ibintu byinshi mu bujiji ntarizera, kandi byose nabikoraga ndi free numva nkeye, kuko urya umunyabyaha akora ibintu yumva ari byo nyine. Burya ubona umwana muto ashaka gutamira nk'urwembe wababona ruryoshye. Yego. Wabona ruryoshye, burya ntimuzarenganye n'abantu. Mwese ugira ngo nta muntu unezezwa no kurara muri rigori, ariko uzi ko buriya umujura abantu bamukubita bashishikaye baseka bagira gute, ariko burya we aba yifuza icyamurengera. Yego. Burya nubwo aba yibye ariko yifuza ikintu cyamurengera, kandi burya arababara. Burya umujura arababara cyane, burya umujura aranataka cyane, burya umujura ni umuntu, burya ava n'amaraso. None se umuntu nk'abandi burya ntabwo byashimisha. Rero ntabwo ni ibintu umuntu akora mu bujiji atarizera. Kandi umuntu agiye kwiba aba afite icyizere ko atari bufatwe. Kandi ndavuga ngo abarokore mu nsengero bagize kwizera nk'uko abajura. Abajura n'abantu bambira agira kwizera mwisi. Hari n'abafite ukurenzeho na Yesu, bika ko Yesu arabwira ati muramutse mugize ukungana gutya. Kugira nyingero rero bibaho. Yesu nawe yarikanze asanga badafite n'akantu gato yagereranije. Ngo ngabuto ka sinapi. Kandi bavuga ngo ako kantu ntabwo ngo ijisho ripfa kukabona, ngo akabonwa n'ibyuma gusa za microscope kubera ukuntu bari gatoya. Urumva nanjye mvuze n'abarokore ntabwo ari bose harafite kwizera kwemewe kuruta n'akari akabuto, ariko n'utagira no guke kandi arabakuze. Nta wagira keme akaruta kari akabuto. Barahari ngenda kugira kungana n'uruto rwavuga. Ubu se wabwira inzu ngo yimuke kimuka? Ibi bibaye ngombwa ko yimuka nayibwira yanimuka. Ngayibwire iyanjye yimukira iki? Okay. Yimukira iki? Yimuka ijyaga. Byiza cyane. Ari ngombwa ko yimuka nayibwira, ariko iyi si ngombwa ko yimuka. Nta mpamvu yimuka igihe se habaye iki kubera. Ntabwo ni ngombwa. Niba nabwira indwara ngo kira kuko umuntu arwaye, iyo nzu nayibwira. Niba mbishaka urashaka kwijya ahantu uko urashaka kwijya mu ushaka kwegera hejuru cyangwa ushaka kwijya mu Burusi, ushaka kwegera hejuru gato ikaba etage se, ariko barwe katwikomereza ubuhamya. Hanyuma rero ndashimira Kristo nkuko nabivuze. Iyo tuganira ntimuturenganye, turanaseka turanaganira ko ni ikiganiro cyane.
tuba tuganira. Hanyuma rero ndashimira Kristo wambashishije nukuri ahabwa icyoro mwami wanjye, watekereje ko ndo kwizerwa, nta muntu wanyizeraga muri ibyo bihe, nanjye sinizeraga. Ibaze muri gereza rero haje kubamo umunyururu, umufungwa, nkoresha mu mufungwa ngira amahirwe njye mbyibuka. Ariko iki twavugaga abanyururu nta kibazo byose, se ko ari amazina yabo hari icyo bitwaye. Arankunda, arambengukwa, ariko mfungwa ibyo tuganye ntabyo narinzi. Sinarinzi ko bibaho, naciye mu binyanga byinshi ariko ntabwo nari nkizi. Reka ngeze muri gereza rero nabwo ko hari amezi namaze mbere batari banyizera muri gereza. Nyuma baje kunyizera barandibira, nakuye ko nagiye n'iwacu kabiri mu rugo iwacu. Impamvu mvuga ibi ngibi nuko imiryango yanjye irahari, na mama aracyariho, n'abakuru banjye n'abashiki banjye barahari. Nagiye muri iwacu kabiri nambaye iroza, na data yarakiriho. Bataranyizera ndimo ndani nambika amapingu, tuyakwahira ubwatsi bw'amatungo ya gereza tukambika amapingu. Umunyururu yaje kumbenguka, arankunda, noneho akajya amfata neza. Hari umuntu twigeze umupastori wari muri ADPR kuduha ibiryo, umupadiri waduhaye inka, yaje gusomamo misa, umupastori waduhaye umuceri bakabidutekera. Wa munyururu kuko yari umufite ijambo muri gereza, atinywa, yubahwa, avuga rikijyana muri gereza. Akagenda kanzanira inyama nziza nini, nanjye nkerya nishimye, nkagira ngo nuko ubona ndakana. Muri gereza banyitaga Toto, twaranyura 600, njye mwana wari urimo. Ati Toto, ati nguzari nkari nabagaho neza. Hari n'ibintu twajya twitekeraga bitaga ngo ni ikinevure. Abantu bagiye hanze ku ikipe bakinjiza karoti, udutunguru, biki n'ibiryo baduhaye bishi byagura amavuta menshi, tugomba kubicamutsa amavuta akagabanyuka tukayamena. Nkirira umunyururu akamba ibiryo umufungo mugenzi wanjye, nkirira agwana za nyama, inyama narazi n'umuceri. Leta yaduhaga igikoma ariko kitarimo isukari mu gitondo, ariko isukari gacururizwamo ndani. Akashyiramo isukari mu gikoma kanzanira nkanywa. Muvandi yaragufashe neza cyane. Reka nkubwire, ariko ibyo ubutinganyi maze gufungwa nabonye ko bikorwa, kuko habaga umunyururu bizwo kanaka n'umugore wa naka, bari barimo rwose, kandi bakabana nk'umugore n'umugabo pe, mu buzima, mu kuvugana, mu kuganira, mu guteka bya biryo, ubona ari umugore n'umugabo rwose. Bakagera kuryama tureba n'ibyo bakora bakabikora tureba, cyangwa hari ukuntu ahantu bitaga ngo ni mwishato, akantu k'umuntu araramo, hari ukuntu bwo ufite nk'ikintu gikingirizaho imbere, ikiringiti cyangwa ikoti cyangwa igiti kindi wazanye, byubaka bagashyiraho n'imifuka cyayi rwose bikinze pe, hakaba ubimanura ko nutabimanura. Urabyumva neza? Ndimo ndabyumva. Bizwe ngo naka n'umugore wa naka. Rero rwose nararagamo hagati, habaga hari hasi habanza no hagati no hejuru cyane. Ngena umunyururu wari uncumbikiye witwaga Kimana, abantu baramuzi banye muri wacu, wari wa Kibari, twari dufunganwe, yapfuye mu minsi yashize. Ni wari uncumbikiye ntarabona ahanjye ubwo kuhabona nuko hari nk'umunyururu utaha, kuko inzu yari yuzuye. Utabonye ugucumbikira wari ukurara hasi ku isima bahitaga kwigana kugeza igihe abone kutaha, hanyuma nawe ukareba cyangwa upfa cyane. Nta bundi buryo. Abatari ibyo ni hasi ku isima bahitaga kwigana. Byari bigoye rero. Kimana yarancumbikiye, turana kumbaho ze ebyiri. Umunsi umwe rero sinibuka umunsi, wa mufungwa araza ahagarara aho urumva we ahagaze, igituza cye cyari kiringaniye nanjye ndyamye kuri ka kantu ko hagati. Aranganiza ariko akajya nk'utuntu tudasanzwe, uburyo ncokoza ku mubiri, nkora ahantu hatari ngombwa. Ambwira ati Toto, urabizi ko ngukunda. Ambwira utugambo twinshi twiza nk'utwo muteretse umukobwa, tw'urukundo rwose, twese tw'urukundo. Ati urabona ko nta kintu ujya ubura, nta kintu nagukorera. Ati none nagira ngo buriya nanjye rwose nagira ngo umbere umugore rwose. Icyo gihe harimo terime yitwaga guforoma, babyitaga guforoma, nanjye ngiye nguforoma. Rero ararimbwira, reka nkubwire, ndashimira Kristo wandinze icyo kintu, kuko sinjye nubwo ntari njijijwe, nari umupagane wa nyawe, ariko Imana niyo mpaye imbaraga zo kurira icyo kintu. Kuko umva ko naryaga ibiryo ariko nzishyura, nanywaga igikoma ariko nzishyura, kandi aha nkigisha n'abandi bashaho, bakoga banjye, bashiki banjye, bana banjye, yawe matelefone muhabwa, n'ibyo biryo namwe murya, n'izo nyama n'izo nkoko, mwitonde bitaba ari ibyo muzishyura, kuko haba hari igihe muzabyishyura, hari igihe bari bazabyishyura, kandi ukabyishyura nabi. Badigisha hasi muri vuga butumwa, barahari hanze bari kurigiye ko bazabyishyura cyane rwose. Nanjye nabiriye nishimye. Abo bigisha ubabwira uwo mwenda, utwo twenda babaguru, utwo dupantaro, utwo dukweto simbabujije kubambika.
simbajije kurya ibi ariko witonde atabare byo uzishyura ukishyura umubiri wawe nanjye niwo wanyishyuje ariko sirikoreye nanjye nishyuje umubiri ntari umukobwa kandi nishyuzwa n'umugabo tekereza gusa ikintu gikomeye rya jambo navuze nawe wigize kuvugaho nubwo wasekusha umupfapfa umuhini nk'ingano ubupfuge ntibwamushira uzo munyuru wandambagizaga yari yarafunzwe yarafashe umugore ku ngufu umvise niba wari ukata imyaka myinshi muri gereza amanyuru 600 yafunzwe azira viole ku mugore umugore yari umwarimu kazi ndamwibuka n'umugore yakoraga muri Derby simvuga amazina yabo ndayaza ariko abanyabyumba barabyumva basatamenya bari ageze muri gereza ntitumye yihana amapingu yambikwa ajya kwivuza ntatumye yihana ibi akaga kose ko muri gereza ntigatumye yihana none ahubwo gusambana biracyakomeje arasambanya abagabo noneho ndashimira Kristo umwami wacu wambashishije wateshe ko ndi wo kwizerwa akangabira umurimo we naramubwiye ntumva rero namubwiye ibyo bintu ntabyo nzakora ndamuhakanira ndatsemba araguma ariginga arahenda aratereta toto araraka noraraka toto uramakana ibintu byose wagiye urya inyama zanjye ngo yarabinturiye atumuceri ko uramakana aba ngumva amuruto kigurya ngo cyadupinga ngo buzakena guforomye urumva akira dupinga buzakena guforomye ntisimpinga nawe ariko ntabyo uzakora ntabwo ibyo bintu sinabiko naraga ku bandi babikora ababikora tureba agahungu kajya gahura n'ingorane kubera ibyo bintu ntabyo nzakora uzi kumbwira ngo buzacya yaforomye uzi ikintu yarakoze yaranteze umutego yaterese wa mufungo wancumbikiye ngo azampe ibinini mu biryo bya feneriga byagira ngo byinjiramo kuko ari n'akagabo nzi karagakuraje kaje kuzabiha umwana wafunzwe uwo munsi avuga ngo bino buryo tumwe ngo tugire morale ngo twere kwiheba umwana ari ngo arasinzira yicura rwahanye inkoyoyo kandi akora muri Croix Rouge yari umukozi muri gereza n'imiryango myinshi yego icyo gihe ari umukuru w'uje rwose Croix Rouge ubwo niba abandi bafasha abarwayi ariko icyo gihe yagiraga n'imiti yibanze icyo gihe muri gereza yajyaga utunini twibanze yeremerewe kudutanga umanza yari yarese iby'ubuganga hari simbizi ariko yari umukuru Rouge nanjye muri gereza njye nari umusuguti hari icyo gihe kera nari umusuguti hari nabwo narajyanywe n'uwo muntu uwo munyagwa niwe wanjyanye mu basuguti ibyo binini se uwo mukuru Rouge yarabigurishaga muri gereza ntabwo byagurwa ntabwo bigurishaga ariko wenda yabigurishaga simbizi ko ntabwo nzi uburyo babibonaga we ubwe nzi umwana wafunzwe ari uwo imuhura nabo bose bavugaga imuhura abimuha mubeshya ko ari ibyo ngo kugira ngo bibagirwe imibabaro umwana rero yarazi ko nabinywa ari gusinzira yarasinzira araheza n'undi aramwataka n'ubundi urumva yaramufiteho gahunda aramwataka n'ubundi ariko umwana aza kugarura ubwenge mu gitondo wa wundi akiri muri cya gikorwa uzi uwo nubwo ari umukuru Rouge baramukubise ariko cyane icyo gihora gihangwa ntugire ngo hari abantu bajya bagishyigikira yarakubiswe muri gereza wa mukuru Rouge noneho bamufungira mu kandi kantu kari hejuru umuntu ajyagamo wenyine bitewe n'amakosa yakoze ubwo rero uwo munyururu wanjye rero umufungwa yafashe bya binyuni nawe ntabwo nzi ukuntu abibonye ariko waterese wa mukuru Rouge niwe wabimuhaye ngo nashobora guhura n'ibintu ntibari biguze simbizi ubwo nyine yarabiguze abiha wa mufungwa wancumbikiye amwinginga ngo azabimpe mu biryo yego hanyuma nijoro aze kubyuka ku rubaho rumwe wa wundi aze antinga nkorera ubutinganyi uzi ikintu cyabaye umugenzi wanjye yarabinyeretse ati ngibi kanaka yabimpaye yagira ngo nzabiguhe usinzire uheze aza guforome atari ko ntabyo nzaguha nzajya mpora mubwira ko mbura uko mbiguha ko buri gihe turya ibiryo nkabura uko mbiguha ntabyo nzaguha urumva ko yakubereye imfura kuko yaba rundi bari kumuha amafaranga cyangwa bakamukubita n'izo nyama n'iki hakaza akabikora ni imfura se bivugwa ndakubera imfura cyane ko mu kindi kiganiro se nzakubwira ukuntu yafunzwe naramuhemukiye ariko shaka kwitonda ko dufite ubuhamya bw'Imana yakoze waramuhemukiye noneho umusanzemo musanga muri gereza yanga kukugambanira ayimenyereye azi kanuni zaho icyambere acumbikira ku mbaho ze ebyiri uko zabaga ari imbaho ebyiri imbaho rwose nyazo ubwo sibyo bya bindi bibiri ivuga ko ngo uwakugira nabi mugire neza ngo nibwo gufata amakara yaka bibiliya umva kandi nari ngiye kugushima ngo ukayamurunda ku mutwe ubwo yandundaga amakara none oya uvuga ngo iyo tuvuge kwa kundi niba ngewe wenda ngugiriye nabi wowe ntunyiture nabi nakugirira neza wowe ukangirira neza ngo wowe ngo ni nkaho urimo kundunda amakara yaka
ku mutwe. nyine aramutse uwo muntu bikorera icyo Bibiliya yashaka kuvuga ibivuze byo nibyo. We yararimo kurunda amatara ku mutwe wawe. Nyine amahirwe nagize amahirwe impamvu amakara atakintwitse nuko iyo neza naje kuyimenya nkanamenya Kristo nkanamenya ko ariko nimo ndavuga icyo gihe ari kuyandura biba biriya byari urubanza ibyo ndimo kuvuga. iyo ntaza gukiza umuntu wamugiriye nabi hanze ugeze muri gereza uramusanze nyamara we aragucumbikiye nari namugiriye nabi abantu baje no gushaka kukugira nabi arabikubwiye n'ibinini naravuze ati none nzajyamo rambabeshya ko naramugiriye nabi umuhungu mu burara hanze twabubanagamo namugiriye nabi gusa yabyibuke urakibuka nzapfa mu kindi kiganiro buryo namugiriye nabi ubwo ntutuzahera wenda ntacyo tuzabikoraho ubuhamya ni wamukoreye ibyo bibi bya bibi byanjye bwabuhemu bwanjye naramuhemukiye musanga muri gereza ndibuka nafunze ariko wa gatandatu uko abanyururu baje bashagaye uwo gusaka ngo ariko ari akantu ufunganwe uwo kunosha uko baza ngo uturutse we yaraje mubonye aje nahise mbona ko urupfu rwanjye rurangiye araza aransuhuza aba ikiganza nkimo yarakigumana mbona we afite amarangamutima amvana muri icyo gihe cy'abanyururu anjyana mu nzu yararagamo bitaga teretwari inzu ndayibuka harimo agatebe kurubaha impande y'ingunguru nyine hari mu masaha y'igicamunsi ingunguru bamaze kuyinjiza hari na bafure hejuru ivuga anyicara ati cara hano ndicara akibaza ese kanaka aracyabaho ntaraho kanaka se amakuru ye nkamubwira ariko nzi ko agiye kunyica kuko inabi namugiriye kubaza ngo sha bya bindi wankoreye uribuka inabi wangiriye nanjye hano ngiye kubikwishyura nari nzi ko aribyo birakurikiraho mu gihe nkabona abandi banyururu baraseka baravuga harimo naguye ya ndirimbo yari yamisi yadutse ngo nge ngwise mutangana yarimo muri bafu muri abandi bakabye nge nkacunga ko agiye kuzana ikintu ngo anyiture inabi namugiriye ariko byarangiye akugiriye neza angiriye inama zo muri ni nawe wangiriye inama ati hari amafaranga 100 ufite yahuriye akapita w'iyi nzu aho bari kapita generali wa gereza ariko na buri nzu yabaga ifite kapita yego ati uramuha 100 akwemerera ko ngucumbikira kuko niba ntayo urarara kwigara ni hasi ku isima ukarara umeze utyo n'utwenda wambaye nta bindi bahitaga kwigara kandi byaga ari isima by'ibibito bisa n'ibinahanda ntabwo aba ari isima iririsi ni bya bisima nyine bimeze nk'abibeto bimeze nk'ibibeto biba biri tuntu duhanda bino by'ibiheri bimeze by'ibiheri yes by'ibiheri ibyo nagomba kuraraho iyo kanuna yinyigishije 100 ndarimuha ariwe narihaye ariha kapita ndeba ati kuya gucumikira uriya mwana ari kapita aramwemerera ahubwo nawe ntiyari umutinganyi wajya nantinga byibuze wenda yabimbwira kuko namunaga wenda ariko sinari kubyimira kuko mu mashyano numvaga nta kuri icyo cyari kirimo ibaze rero umuntu nagiriye nabi aha hari inyigisho ivuga ngo iki rero aha hari inyigisho twigisha abantu ngo reka kuremereza inabi umuntu ngo yanze kugutiza telefone umuntu yamazemo amayinite umuntu yagutukiye umwana umuntu yakumeneye ibase umuntu yarakuvuza amagambo wibiremereza hirya yabyo hashobora kuva ibyiza Eshamba racyumvise ndabyumvisha nawe ubwawe ntuzirwe bakakukana wibiremereza ngo bari byishimye ibyo ngibyo ashobora kuva ibyiza byambayeho unagire nabi yangiriye neza ambwira uburyo arancumbikira ku mbaho ze ambwira uburyo umuntu ashaka kunkoresha ubutinganyi ambwira ko yahaye ibinini ngo azabime narinze mfungurwa we musigamo nafunguwe imbere ye musigamo yego ariko ibi byose bivugira niki nkuko amaje kiri gutuma mvuga ibi ngibi ni ukugira ngo abakiri muri izo nzira kandi umuhini w'amategeko urababaza koko ariko warawutagera hagerwa n'ijambo ry'Imana ryonyine mbese Kristo Yesu wambashishije agatekereza ko ndo kwizerwa aho ntiyabashisha n'uwadukurikira nawe agahinduka akawa Kristo ako kugabira umurimo we ukajya uvuga ngibi ngo yaje gukiza abanyabyaha kandi muri abanyabyaha ni njye w'imbere ko ijambo twasomye rivuga wenda twasoreza aha ngaha tukazatangira kandi kace nanone nzakomereza aho ngaho ku buryo nenda rahemukiye uwo muntu ngumeze n'ibindi hafi nzahita ngera kugufungurwa muri gereza hanyuma tuzanavuga nyine ibyo wamwemukiye nibyo tuzaheraho mpite ngera no kugufungurwa maze gufungurwa byagenze gute nafunguwe nzi ko Imana ibaho nzi ko inasengwa ariko aho ngaho muri gereza se abantu bajyaga bakubwirizwa iyi barasengaga harimo na korari bakaza se kukubwiriza ntabwo bambwirizaga byo kubwiriza ahubwo ngiye bajyaga gusenga naho ukajyayo ngiye nkaza nta kintu baga mfite nkora ya minsi nyine bari batarandibira ngo nge nigendera nkaza nticara impande yabo no kwicara impande yabo basenga bagahuma amaso ngiye nkaya ntabwo nari nzi ngo kuko mfungwa ntabwo nzi mu by'Imana ngo habaho Imana ngo barayisenga
barayimenya ntabyo narinzi ahubwo nibazaga umuntu bari kubwira umva avuze ngo mwami Imana ngo nubwo dufunzwe ngo wadufunga nkibaza umuntu babwira bikanyobera nje numvaga hari nk'umuntu bari kubwira bikancanga ariko n'ubundi niko bimeze kuko ntabwo renzi kuvuga ngo hari Imana ngo isengwa ngo babwira ngo iteka ngo turafunzwe ngo twakoze ibyaha ngo ariko ngo watubabarira ngo nkibaza umuntu nkumva umuntu babwira ari he nje numvaga ahubwo cyangwa bafitemo ka Trump bafite akantu k'ubugoryi wenda nihungabana nkabareba gutya ku munsi wenda ngo ndebe ko bari kubwirana bari kubwira ndi bazi bakaririmba indirimbo zo mu gitabo nkumva kuri bajye kumva biraryoshye navuze ko wari uzi ibintu byo guterekera wari warabimenyeho wenda nabavuga kuti cyangwa bari guterekera kandi batari kuvuga amagambo yo guterekera ayo narinzi ntayo bari kuvuga numvaga bihabanye kumva baravuga ariko uwo baravuga ngo iteka Imana buri Mana ngo ibabarira buri Mana ngo yeza buri Mana ngo ikomeye ngo watubabarira ngo kanadufungura ibyo ntago ari guterekera ibyo ngibyo mvaga nk'umuntu ufite undi muntu abwira wakabaye wenda umundi muntu witwa Imana ariko nje nkumva k'umuntu abwira uwo areba nabarebaga ngo bari kubwirana aho ntabwo barahumirije bose ameze gutya bose nkumva harimo n'akantu hari kubugoryi hari ko kuba batazi ibintu by'ibisazi barimo ariko uko iminsi igenda ishira naje kumenya ko Imana ibaho ubundi Imana nayimenye muri gereza ariko ntabwo navamo nkijwe nsenga oya ariko navuyemo naramenye ko Imana ibaho ikorerwa imenywa uko ngenda hari indirimbo zo mu gitabo namenye muri gereza harimo na korari none ahubwo nkajya no kwiyepitanira nabo ntibakemera ntabyo kumbuza ntaki ntabyo ubukristo nari ngamije kuko n'icyo gihe amatora ajyaga asa muri gereza akanabatiza bazanaga n'amazi n'uni mu kintu gikuruwe n'imodoka bakabatiza byajyaga bibamo n'uri byabagamo ahubwo nge nta byari bindimo naho numva ko nyuma naje nyuma bandibiye nagiye ninjiza urumogi noneho hanze ninywera inzoga nkaniba iby'Imana nari mbizi ko biriho ubundi kumenya ngo Imana ibaho irahari y'isi n'ijoro nabimenye muri gereza mfunzwe ariko sinayikoreye sinanakijijwe kumva ko nakomeje gukora ibyaha byinshi ndi muri gereza naribye nasohokaga nkajya ibinyanga n'abakobwa nkabajyamo nambaye iroza ariko kugira ngo umuntu yibe yambaye iroza umusinzi wambaye iroza ujye mu nkumi wambaye iroza icyo kintu wumva icyari cyo kuko nari naragiye ku rwego rurenze rw'umuntu yatekereza gifite uburemere niyo mpamvu shima Kristo wiyumviye ko ndi uwo kwizerwa akangabira umurimo we Imana bamugisha badukurikiye ijambo ryo kwizerwa Kristo yaje gukiza abanyabyaha muri bo ni njye w'imbere reka dusenga Imana sengera umuntu wazumva iki kiganiro akumva nawe yahinduka cyane Mana data twese uri mu ijuru sengera umuntu wakumva aho wamvanye naho ungejeje naho unjyanye akumva nawe yahindurwa n'imiburiro n'ijambo ryawe akakira Kristo umwe mukiza umufashe muha imbaraga kandi umukoreshe iki kiganiro mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen. Okay, reka rero ngushimire cyane kubw'ubuhamya bwawe bwiza kandi nizera ko bazafasha n'abandi nabo bagashobora kuba bareka ibintu by'ibyaha hanyuma nabo Imana cyangwa se bagakora ibyo Imana ishaka bakava mu byiza ashaka bagakora ibyo Imana ishaka. Reka rero ngushimire kubw'ubuhamya bwiza cyane uduhaye nizera ko n'ubutaha nitugukenera kugira ngo uzagaruke dukomerezeho nizera ko tuzakubona. Muzambona rwose ndahari kandi nduwanyu cyane. Okay, komeza ugubwe neza. Akoze. Imana ikomeza kuguha umugisha. Amen. Abantu bibuke kujya kureba ubundi buhamya batanze mbere kugira ngo bamenye uko bajye kuri Ziraziritse TV ndetse no ku cyumba cy'ibitekerezo aho hose bashobora kubona ibindi bice bindi byabanjirije ubu buhamya ndetse n'ibindi biganiro byiza twagiye tuganira kandi birimo inyigisho zikomeye. Reka rero tubashimire abari badukurikiye bose bakomeza kugubwa neza kandi nizere ko mu gihe cya vuba tuzongera tukabagezaho ikindi kiganiro. Rero bibuke gukora bya bindi tutakunda kubabwira mu mazina yabyo kubera ko ari abantu bakuru barabizi ko subscribe bikenewe, share, comment, bya like n'ibyo byose ibyo barabizi kandi n'utuntu tudafata amasegonda menshi n'utuntu gusa two gukanda ibintu byose bigata birangira. Bakomeze bagubwe neza rero kandi nawe ukomeze kugira umunsi mwiza. Urakoze cyane Imana igumugisha nawe kurinde.